Merci, merci, chou. Merci, merci. Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Indirimbo naririmba wanyeretse urukundo rambuye n'ukuri naranyuzwe pe nubwo ntacyo navuze ibanga ni ry'ababiri ndahiraho cyane rwogere Naruhari igicumbi mu muti mu gukunda nta kizaruhungabanya Mese iyo umurebye ukabona nyine nka gutya meze umva muri wowe umeze ute Ngire icyo mubwira muri iki ngire icyo mubwira cyambanze gusubiza Bansubize Tambanze gusubiza muri jewe Yego mpita numva noneho itoto rigiye noneho nabaye mwana w'imyaka 12 babandi bavuga ngo mukecuru ibiki n'ibiki undi iyo barebesheje amaso babona ndi mukecuru buriya ni ishyari ndakwivuga ni ishyari ni babandi babona Bertrand atabakunda wenda sinzi niba ari icyangiro cya satani bazagende babakorere deliverance bakagira ishyari ngo geni ubuse n'ubu ngo baracyavuga icyo bavuze cyagenye narihaye ifatwa baravuga barasara none na sheri wanjye mwiza y'iboga araraje nubwo barasara n'iki kizabanezeza Jenny kugira ngo ubwire Bertrand ko ufite abana batatu umvaga byake azabyakira gute ibyo yari yarakiriye byari bikomeye kuruta kumubwira abantu cyane ko yaranze no muri social media ndi kumwe na ex ibyo byose amakuru yari ayafite umva yaje yanyaprochinze byose amakuru yose ubuzima bwanjye bwose abuzi nabimubwiye nk'umusubiriramo kuko nzi ko abizi ariko kuko umva uyu muntu yavuye muri ibyo bibazo ntabwo mba numva yakeneye umuntu umubabaza nase nk'ubu ngubu ugeze mu giye kubana abana bakavuga ngo ntabwo bagushaka nabyo bibaho ni nk'uko n'imiryango nayo bivuga sibyo gufata nka context n'undi muryango nawe ushaka ni ukuvuga ikintu burya iyo kiri mu muntu icyo kibazo ni wowe wakibaza ahubwo kuko urumva n'abana be baba babivuze we ni wa wabaza uburyo kiwe yabyakira cyangwa kuko njyewe ni ukuvuga ngo njyewe nta limite afite yo guhagarara kumukunda Jens abana bawe urababwira ati uriya musore tugiye kubana nk'umugore n'umugabo abana barakubwira ati uriya musore ntabwo tumushaka kubera impamvu runaka wabyakira gute ikiriho cyo bihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda z'urugendo TV abari mu majyepfo amajyaruguru y'iburasirazuba n'izuba ndetse no mu mujyi wa Kigali tutibagiwe na mwese muri hanze y'u Rwanda aho waba uri hose ukurikira urugendo TV by'umwihariko wowe wahisemo gukurikira iki kiganiro ukaba warakoze na subscribe turagusuhuje kuri uyu munsi tukaba turi kumwe na couple nziza cyane uyu muramuzi bamwita Jane ndetse ari kumwe n'umusore mwiza cyane gutya mumureba barakundana bari mu rukundo bari hafi cyane kubyereka ababyeyi no bose batangiye kubyereka inshuti Jenny tugwaye ikaze murakoze cyane amakuru yawe amakuru ni meza twaraburanye cyane hashize igihe kinini tutabonana ariko kuri uyu munsi ukaba wadukoreye surprise ujya gutangira umuntu aba ahugiye mu tuntu twinshi ujya gutangira utwibwira ndetse utubwira n'uwo muri kumwe n'ubwo se ari mukuru ashobora kwivugira ariko abakunzi b'urugendo TV baranzi abenshi ntangiye mbasuhuza kandi ndabakunda nanjye so ndasuhuza abakunzi ba Jenny Show ariyo cano yanjye na Jenny TV Show TV ntayiriho Jenny Show gusa nabo ndabasuhuje ndabizi ko bakurikira urugendo uyu nyine nawe wabyivugiye mishyira wanjye araza kwivuga amazina tuguhaye ikaze ku Rugendo TV
Okay, murakoze. No bwa mbere kugiye gukora ikiganiro kugenda TV ariko turajya mu tumaze kumenya by'umwihariko aho isano ufitanye na Jane. Okay, nitwa Bertrand. Reste nkaba ndumushiri wa Jane. Yego. Yeah. Uri shiri wiwe? Yes. Yes, Bertrand tugwaye ikaze kugenda TV. Okay, murakoze. Jane mwamenyanye ryari? Jane twamenyanye bo nabanje kuba umufana we. Yego. Ya nkaje umufana nkakunda ibyo akora. Ariko biza gukubitanira n'ubuhamya bwe. Yego. Ubuhamya yigeze gutanga kuzacisha kuri social media. Bo bubabaje cyane. Yego. Ariko sinabufata nkaho buririyo. Ariko nyuma nza ku nubwo naje kumwe approaching just bo ndabimubazaho turi kumwe vis-a-vis ubwo abimbwiraho mbwira ko buriri jase ubwo ndamuaprochinga nyine anyemera urukundo yego nubwo twamenyanye urebye bivuze ko mukundana just wabyivugiye uko bimeze urukundo ruhe mukundana ya ni urukundo ufite intego kandi ya vuba ntabwo nshatse kuvuga nange murayizi intego ni ukumushyira mu mago nanjye mbona intego yo kuryamana ni intego yo kumushyira mu mago kandi biri vuba Jane ukamva nanone ufite imvagare ntabwo iyo Imana yaguhaye ntabwo igusondeka ariko iyo wihaye ufata fatwa yego kandi fatwa ntabwo iba ari nziza rero yarampaye Imana neza ubwa mbere iguhaye se ubwa mbere impaye ko dusanzwe tuzi mu minsi yashize wari ufite umusore mwakundanaga umu ex wawe ariko ndiga kumuvuga izina promesse nubwo bwose ngiye kumuvuga izina ngo runaka sorry kandi buri gihe ntabwo utuma nivumbura abakunzi bacu babona ko nivumbura undi mukuru uri umwana mwiza baragukunda cyane ariko nawe ufite agatoto gafite imvano hari aho biva biva kuri nde ni Bertrand wanjye umwita Bertrand umuhura bwa mbere mwahuriye he twahuriye kuri social media yego mboneyeho no kubwira abantu ko burya abantu bashobora guhurira kuri social media kandi hakavamo urukundo rufite umumaro twahuriye kuri social media yari amaze kubivuga aza ari nk'umufana bisanzwe igihe kiza kugera ansaba ko duhura turahura siko buri mufana wese nsabye ko duhura ahubwo niyo mpamvu navuze ngo Imana iguhaye turahura turaganira tukwizira urugwiro ndende turakundana kugira ngo akwandikire katuvuge akwandikira ku munsi wa mbere muvugana kuri chat yatangiye ute reka tubikoremo nk'aho ari schedule sibyo bisa nk'utangira ku munsi wa mbere bwo ku munsi wa mbere amajambo amagambo namubwiye yamubwira none adisipoze ko ari umunsi wa mbere shiri amakuru waramutse neza warose iki uryamye gute narose sinakubeye none uyu munsi ufite gahunda se byaterwa ntabwo ndapanga gahunda y'uyu munsi kuko biracyari mu gitondo kare ntabwo ndayipanga nari kuyipanga mbyutse impamvu nimubajije gutyo ngo nagira ngo dusabe apartment kugira ngo tuze guhura ariko uko biri bugende kose uyu munsi nshobora kuba ndakuba bize hari ahantu ndaga kujya bo ni ryari se waboneka ejo cyangwa ejo bundi nuko mwahuye ntabwo nari nzi ko yibuka amagambo yambwiye ubwo ku munsi wakurikiyeho mwahise mubonana mwarahuye umunsi ukurikiye nawe yabaye bizi arahura ahura ku munsi wundi wa gatatu yego tubare bwa mbere muhise muhura uramubonye mwamubonye ute nyine ukimubona tugusipazi kuri kumukubita ijisho hari kuri telefone ntawe wari uzi isura y'undi we yaranze n'amafoto yayampaye yari yarampaye amafoto kuri WhatsApp noneho tuza guhurira ahantu ahagaze ndagenda just nkigera imbere y'aho ari mba ya sura mpita mbona ko ariyo ya foto yampaye mpita mubona ndagenda muhagarara inyuma mujya inyuma
yagira gutya reba ngahita njya ha najya akahareba mbese burukuntu mbigenza burukuntu nifata burukuntu nkajya mvuga se mu mutima biraherereye kumwihisha yajyaga agasanga amavuye ndaza kumugeraho mbese sinzi ukuntu numvaga nimeze meze muri njyewe nyuma ndavuga ariko araza kumbona mu buturage nawe yahagaze hamwe akajya agira gutya nawe ntiyapfa atakubona cyangwa yambonye kuko agiraga gutya yandeba nkajya kumwihisha yaza nkajya kwihisha nawe ntiyahindukire ngo azansange baze nawe agahagarara hamwe bigaragara ngo twese twari dufite icyoba nari mfite icyoba nawe yari afite icyoba noneho nza kuvuga nti arambata n'umuturage mpita ngenda mufata mu mbavu gutya ahagaze apo ndashaka ko wihangana singa ukomeretse ariko uyinsubiryemo kuko yarambabaje nahise musubira muri sitori yo mu bwana bwanjye iyo mu bwana bwanjye yaramubabaje ku buryo n'ubu ajya yicara turi guseka twabuze ibintu byinshi akajya ambwira sinzakubabaza ahubwo agahita asana nk'utuntu nka dutatu ko yibuka mu byambayeho mu buto bwanjye kutavuga ati ndibuka bagukorera iki sinzakubabaza ndibuka bagukorera iki ku buryo nawe yabaye shoke kuri cyo ubwo rero tujya tubiganira uko mbimubwira nkabona amarira arazenga mu maso nanjye nkabimubwira buriya mbisubiyemo n'ubungubu mbisubiyemo narira uretse ko maze gukomera ndarimubwira ararira mbona amarira mbirangije nyine arambwira ati komera humura ntabwo bizongera reka mubaze ukibona Jenny nk'umuntu mwahanye gahunda yo guhura kugira musohokane muze kuganira wamubonye ute bo nasanze ko ari Jenny nka Jenny kuko hari igihe umuntu ndamubona ugasanga wenda kuba ni ibikabyo cyangwa ni iki kuri social media ariko nasanze ari Jenny nyawe ikintu nakoze just nk'uko abivuze bo twabanje kwicara turaganira mbwira sitori kuko niyo kintu cya mbere nari mfitiye amatsiko bo ambwira sitori ye arambwira ahera akiri umwana ahera akura ahera byose arabimbwira mu by'ukuri afite sitori ibabaje cyane yavuga ko yari afite undi musore bakundanaga bita bo just byose arabimbwira n'umugabo bakoze divorce byose arabimbwira ariko byari bibabaje cyane burya ni no kujya mu rugo ugakora divorce birabyo ntabwo byitayeho byoroheye umusore kuko ntabwo byari bifite n'ibintu bitoto cyane kuko ntabwo yari atamujyana mu mago ariko iyo ukoze divorce buriya ukamanika akaboko ukajya kukongera ugasimura ntabwo biba biri kirishya ikintu cya mbere na ikintu cyane nabyita emosiyo n'impuzu ni uko yakoze divorce kandi akora divorce n'umuntu wahabye abana byaranye byaragize byarantushije cyane ubwo rero ikintu cyahise kiba bo narabimukundiye ntabwo nabimwangiye ikindi kindi navuga ku bantu bakunda gutanga amakomantere wenda nubwo turabyinjiramo ariko nkavugaho gato burya ntibakajye bihutira kuvuga kuko burya hari igihe batazi ubuzima bw'umuntu hari igihe umuntu akuvuga ariko atabanje kumenya impamvu igutera icyo kintu niba akunda arakunda jase nibyo
ntarukundo ndageza abona nje ntabwo nje ntanubwo tubyita bya commentaire byo ntabwo tubyaka ariko wowe ugiye kumuha urukundo atigeze abona cyane rwose nko byivugisha nicyo uzakoresha kugira ngo umuhe urukundo atabona cya mbere nuko utamubabaza kuko burya niyo ntwaro ishamikiyeho ibindi byose ugiye utababaje umuntu rasite n'ibindi byose birashoboka niho haza kwihangana niho haza kugira ariko intego ya mbere ari ukutababaza umuntu umukunzi wawe dukurikije uko tukureba turabona uracyari umusore ukiri mutoya ugereranyije na Jane biragaragara ko akuruta niki cyagukuriye kuri Jane Jane icyankuriye cyane Jane ni mwiza icyo cya mbere ikindi cya kabiri mwiza hose ikindi cya kabiri afite story Jane atangiye kwibebeza afite story nawe yantraktinze kubwira nkurura numva ndabimukundisha numva ntabwo nabimwangira kandi numva kuko ndabifiringa niho gukora nk'akazi ako utigiye kuko ako wigiye uba waragiye kukiga ariko iyo ari nk'impano yawe wavukanye ugakora wumva kakurimo niko nabigereranya none se nkungu uri kugendana na Jane abantu bakababona si bavuga ko ugiye kurongora umukecuru ibyo no ku makomantere babivuga n'ubwo bavuze ariko ibyo ngibyo ntacyo bivuze kuko kuri njyewe ntabwo ari umukecuru kuri njyewe ni agakumi urumva icya kabiri abantu bose ntabwo babona ikintu cyose kimwe mu buryo umwe abantu bose bavuga ibyo bashatse kandi ntabwo bashimisha abantu bose ntabwo bidashoboka impamvu nk'uko uvuze ngo hari abantu bavuga gutya na gutya ariko hari n'abandi bavuga gutya na gutya neza mbwira ko babivuga baravuga ati ngo ni umukecuru hari abandi baza akavuga ati ni byiza turabemera kandi turabashyigikiye just urumva hari positivite na negativite hari abavuga ko bitwa Jennifer Lopez mbona no kumunakugira abo ndabashyigikira cyane ari nawe avuga ngo yarumagaye impamvu impamvu bavuga Jennifer Lopez muzi impamvu ntasaza babyariye Jennifer Lopez ntabwo imyaka n'imibare no gusaza ni mu mutwe hari umutwe wanjye uracyafite fresher ntafite fresher ntabwo Bertrand ariko siga bariya bose ngasange ese ubundi Bertrand urabona uri umusore ukiri muto mwiza cyane hari abakobwa beza cyane hano mu mujyi wa Kigali bahari beza ushobora kureba ukavuga ati rwose abangaba turakwiranye kuki wahisemo Jane kandi wenda hari abandi bakobwa beza bagukunda urakoze cyane burya hari ikintu kibaho burya iyo ushaka iyo ufite intego natangiye kugira amasoni iyo ufite intego hari n'icyo ureba ntabwo ari abakobwa bose sibyo ntabwo ari abakobwa bose wenda batagumva nabi ariko abakobwa benshi hari ikintu baba bashaka nta tagiti baba bafite cyane cyane burya iyo umuntu yigeze urukundo akarubura kandi noneho atari wo byaturutseho uwo muntu burya aba afite urukundo ubwo rero niyo mpamvu navuze ngo nabifiritsemo n'ibintu byabaye nk'aho ari nk'impano yanjye cyangwa impano navukanye yambyibonamo kandi ndabifiringa abavuga rero nta kibazo abavuga bo ntababuza kubavuga ikintu cya mbere ni urukundo ikintu cya mbere ni urukundo afite utamubere igikuta ngo ubwire uti abo beza uvuga simba bona ubu uyu mumere igikuta ngo simba bona wowe gusa ariko njya abona gusa kuriya hari abazavuga ngo ni iki ngo mu bakobwa barenga igihumbi gisimu kimwe gusa ni menshi ariko namubwiye ko muri ntabwo ndagakomike hari abantu bavuga ko impamvu abasore bakiri bato bakunda Jane ari ukubera ngo hari imiti abatera ngagira imiti barayikwiye kwande njyewe nta miti kuko icya mbere urumva ntabwo twari tuziranye twahuye nk'amafaranga yamu yesi noneho mukunda ntamubona viza tutarahura iyo miti rero ahantu yavuye ntabwo ntiyumvishe nta nubwo byabaho ntabwo ari byo ntabwo ari byo n'abatekereza gutyo ntabwo ariko bimeze Jane kugira ngo urebe umusore mwiza nk'uyu nguyu uhita ubona ko ukwiye kumugira uwawe ubona bishoboka ku mana byose birashoboka kandi
wahuvuze ako kugira abanyamakuru mushaka gutega umutego nta muntu wane kumutego kugenda usiga ngo ushake kumugira uwawe bivuze ngo ya biti bavugaga narabikoresheje none namwikurubi barakubeshye yari kamubwire stiyanje nirwa kamana kamana imana ijya kurema umuntu ibyamugeneye n'umugambi we nge nta muntu nagize uwanje ahubwo imana yamugize uwanje nange ntawamenya nange nduwe kuko umunsi impamvu zawe ntawamenya umunsi imana yashyizeho ikimenyetso kuko abantu bakiraho akadomo ariko imana igakiraho firigiri ayimene abantu bakiraho akadomo imana igakiraho firigiri biracyakomeza umunsi byaciye mu buryo akaba uwanjye byemewe n'imana n'amategeko aho nzaba aramugize uwanjye koko kuko imana yamumpaye ariko bo sindamugira uwanjye ijana ku ijana ariko n'uwanjye nanone icyo mvugura cyumva oya ndabyumva imana ikamusobanurira neza azaba uwanjye ijana ku ijana imana yakizeho akamenyetso impeta umunsi yanyuze intoki zaje zahindutse igihe impeta zahindutse intoki zahindutse nk'ibyo ushatse kuvuga birahinduka njye mvuze impeta nanjye navuze impeta ntibiki ushatse kuvuga ibyo ngibyo nkunda kungusha muri uwo kandi byose reka ndabyemerewe turabyemerewe rwose pe mbese iyo umurebye ukabona nyine nka gutya ameze wumva muri wowe umeze ute ngira icyo mubwira muri iki ngira icyo mubwira cyangwa nze gusubiza mbanze gusubiza muri jyewe mpita numva noneho itoto rigiye noneho nabaye umwana w'imyaka 12 ba bandi bavuga ngo mukecuru ibiki n'ibiki undi iyo barebesheje amaso ubona ndi mukecuru buriya ni ishyari ndakubivuga ni ishyari ni ba bandi babona Bertrand atabakunda wenda sinzi niba bariho icyangiro cya satani bazagende babakorere deliverance bakagira icyari ngo jeni ubuse n'ubu ngubu baracyavuga icyo gurya bavuze cyagiye narihaye ifatwa baravuga barasara none na sheri wanjye mwiza y'iboga araraje nubwo barasara ni iki kizabanezeza ese koko ni iki nta na kimwe nta uneza rubanda baraje bavuga bati ni muberanye kandi yarije kuvuga ati ni umukobwa wanjye ni mwiza wanjye baze bo bavuge ko ndi mubi basuke amazi kwibuye ibyo ni ukuntu ahita atemba agenda barashyikwa n'ubusa sinzongi yarambujije kongera kurakara mu kiganiro yavuga ngo sheri ntukajya urakarira abahetazi iyo urakaye baba barishima none nari ngiye guhita nzinga umunya bari guhita bavuga ngo dore umwanya wawe kandi yayimazeho kera abyumvise iyo agufasha wumva umeze ute ahubwo mbere bikuru bikiganiro kandi mubona nakiryamira mu gituza cye Abraham ntabwo ari Abraham ni cya Betre ngirira rero ikimubwira ndiri cyamubwira ndi mukunda ko mubwira mwumva utugambo tw'urukundo shiri imana yampaye igihozo wanjye ndagukunda ngukundira kutita ku magambo y'abagome utita ku magambo y'abahetazi utita ku magambo y'abashakira umuntu ibyiza ngukundira kunyumva ngukundira kuntega amatwi ngukundira ko hari byinshi byari bikwiriye gutuma utanga urukundo ariko ukaba waremeye ukaruma ngukundira ko utukwa ukavugwa nabi ariko ibyo bigatuma aho nkunda kurushaho nanjye sinzigera nkubabaza n'abakunzi b'urugendo n'abakunzi ba jeni sho babyumve ko ntazigera nkubabaza na mbere mbanje gushimira kubw'aya magambo mbwiye nanjye icyo nashobora kukubwira ntabwo nita kubavuga cyane cyane abavuga nabi na his excellence wacu aravuga ati umuntu nakuvuga nabi cyangwa atagushakira ikintu cyiza uzamwihorere wikorere ibyawe nyuma azahindukira atakibasha gufungura n'imishumi y'inkweto zawe ubwo rero ntabwo amagambo ntabwo umuntu yayubakiraho nta n'ikintu amaze kuko ahagereje ingo z'iki gihe turahazi bumva amagambo ugasanga bahise bakora divorce bahise abajyana ahantu habi jambo iyi saha turimo try enough turakuze bihagije ibyo twarabirenze nta mpamvu ya urukundo none se Bertrand urabizi ko Jenny afite abana yes ndabizi bangahe batatu ni batatu ufite cyane bane bakubwiye ntazi ibyo bajya kubwira kubona none se Bertrand wowe wegeze ubyaraho
Ya, nani mfite umuhungu, mfite umwana nanjye kandi aramuzi, kandi aramukunze cyane. Yes. Ubona ni gute uzabana n'umumama ufite abana batatu? Biroroshye cyane. Biroroshye cyane kuko burya byose ni iki, byose ni ubushake. Burya umutima iyo wakomeje ikintu nta kidashoboka. Hari umuntu wakigukuramo. Biroroshye cyane, abana n'umugisha kandi barankunda nabo, kandi nanjye ndabakunda cyane, kandi nanjye nkunda abana cyane. Nkuko nawe wanjye nawe ukunda kurusha. Niko njyene, kugira ngo ubwire Bertrand ko ufite abana batatu, umvaga azabyakira gute? Ibyo yari yarakiriye byari bikomeye kuruta kumubwira abantu, cyane ko yaranze no muri social media ndi kumwe na ex, ibyo byose amakuru yari ayafite. Yaje yanyaprocinze byose amakuru yose, ubuzima bwanjye bwose abuzi. Nabimubwiye nk'umusubiriramo kuko nzi ko abizi, ariko mbona byakiriye neza, mbona nta kibazo bimuteye. Hari igihe ubwira umuntu ikintu ukakibona, igihe urimo ubimubwira mu maso ntabwo ari kubyakira, ubibona. Kandi wenda na nyuma, wenda mwagira ibyo muganira ku mushinga wanyu, wenda ukajya wumva wenda ni urugero arimo arakubwira ariko se ko tuzabana, abana buriya ukajya wumva akubwira ngo se abana, icyo gihe uhita wumva ko abana ari ikibazo. Ariko ahubwo njyewe ni njya mubwira ati se niba urukundo rwacu turutangiye rukaba dufite intego aho ruzagera, njyenyine nkamubwira abana, ukumva we ati imigambi abavugaho si ngombwa ibyo ngibyo byacu nanone byose kubishyira hanze. Ariko ninjye wamubwiraga ikibazo kugira ngo numve uko abyakira, mbese abana bizagenda gute abana, ahubwo nawe akansubiza igisubizo numvaga mu mutima wanjye nifuzaga ariko atari byo ukimubwiye. Mbona abana rero nta kibazo. Kuri wowe wumvaga niyo umubwira ko ufite abana akakubwira ngo abana wapi simba shaka tuzabona ariko abana badahari, wari kubyakira gute? Nari kubireka nyuma yo kubivamo kuko abana banjye twararuhanye, mfite amateka n'abana banjye. Njye kuba ntarabataye nk'uko njye mama yari yarantaye, abana banjye tukaruhana kugeza kuri uyu munsi. Mu mudugudu ntibabe bitwa abana b'umugore, ari abana bafite indero. Nta mugabo wanyongera abana ngo mvuge ngo njye ndafite abana musange. Ntabwo byabayeho. Ntibisubiza ati ntabwo byabayeho. Uwa nyine mbisemo urugero kugira ngo n'abandi batari twebwe bumve ko ibyo bintu batabikora. Ariko n'ingeri nabimubwiye ntabwo byabaye kuko narabimubwiraga, weho ugakahita avuga ati oya abana bizagenda gutya, ahubwo n'ingeri nabivuze icyo numvaga nifuza, ahubwo akaba ari ukimbwira kuba uko bizagenda. Ufite ikihe cyizere cy'uko uyu musore koko agukunda by'ukuri? Mfite amakuru avuye ku Mana. Imana yari yarabivuzeho? Imana yarabivuze, imbwira ko niciriye inzira, imbwira ko nihaye ifatwa. Hari ubwo utitiriza Imana uyisaba ikintu, Imana yabona uyititirije kandi igushakira ibyiza ikakureka ugafata fatwa. Ariko icyo gihe kuko Imana igukunda igufiteho umugambi, yafatwa iyiburizamo ikagenda, umugambi wayo ugasohora. Mfite isezerano rero ry'Imana. Yuko isezerano ufite nyine ni irihe? Kandi wari ugiye kubivuga, wari ugiye kuvuga ngo yuko ikize? Yuko yansumbushije cyangwa se yampaye icyo yangeneye. Yego. Iyo urebye uyu musore Bertrand ubona atandukanye na Promesse? Ntacyo ndimo gusubiza kuba uvuze uwo muntu. Ntacyo ndimo gusubiza, nyibariza ikintu ariko reka njye gusubize, kuko yako dukundana njye nawe n'abakunzi b'urugendo wenda bazakikenera kukivuga, ariko ngo usabe imbere y'abakunzi b'urugendo ntuzongere kuvuga iryo jambo. N'ubushize narabikubujije, ubu urimo uransota. Iyo uvuze iryo zina ntabwo ubundi bahiye umugabo. Njye ntabwo nzongera kuvuga Promesse. Urabiraye imbere y'abakunzi b'urugendo, maze nyine bigucika nabwo mujye ushaka irindi zina. We izina Promesse ndarireke. Noneho rero itandukaniro rye nawe, narahiye ko ntazavuga uriya mugabo umuhungu naje ngo musebye, sinzamusebye, ariko rirahari n'amaso yanjye arabyibonera. Ubwo ni ibyo mubona? Oya, ntabyo tubona. Oya, murabibona? Ntabyo. Uzagenda urebe akuza amabare kuri Tamunere, ntuzakire ifoto ye yande ya yonyine. Yekse wa. Wamugiye kubivuga. Oya. Uzambare kuri Tabuneri. Uzagira ifoto ye. Oya, njye ntabwo nashyira ifoto ya Promesse. Uracyayigira. Ntabwo nashyira ifoto ya Yekse wawe.
bakunze urugendo mwabyumvise umenye neza ko ari kumwe na sheri wawe utware neza ngo niho nabamfatiye ariko akamubwerekana iyo ukomeze kuvuga iryo zina upfobereza umugabo oya ngiye Bertrand urabizi n'inshuti yanjye pe umva kandi n'ikimenye yashize nimukabyita ngiye promise nturanahura nyumvi arongera amuvuze oya nyenda kumuvuga twagendere umva ko bari zuma mpamvu ntabwo nifuze ikintu nshiranisha mu babaza yego umva niba birwanye kure arya ngo abakunzi b'urugendo bazavuga ngo ngiye nafite ngo amahane ngatunje inyango ariko mu muntu umushere naho ta ntago ari amahane arimo arankomeretse kandi cyakomere cyararajya Okay, aho batandukaniye no mavugi. Sibyo? Bertrand babari amuvuge mwizina. Noneho nuriye ashobora kuvuga mwizina na ex. Bafite itandukaniro rinini cyane. Yego. Haba physically. Yego. Haba mu mico. Yego. Sibyo? Mu mico. Mu mico. Ako kantu. Mu mico. Mu mifatire. Yes we. Mu mico no mu mifatire. Mu gihagararo mu buranga yego mu bwitonzi mu bushishoze mu bwenge mu bitekerezo uri kubyumva aho hose aramuruta aramuruta ikisumbuye kuri ibyo umuntu wanteze amatwi akanyumva yego kandi nkaribona muri we amarira akamuzenga mu maso atari uburyarya yararize aramuruta cyane amarira yazenze mu maso ngo bivuze iki yarababaye ku bwanjye yego ho ndi ushobora kumubwira eseri muzase kone yagurutse cyangwa ndi uwiteka we uhimbaza niko Bertrand ex wa Jenny uramuze ya ndamuzi namubonaga bisanzwe iyo wamurebaga ukabona ari mu rukundo na Jenny kandi nawe ukunda Jenny wumva gumeze ute nta kibazo kuko nabafanaga nabafanaga nabonaga nta kibazo kuko numvaga bo babo ni no gufungura abantu kuko nta rukundo ahantu hose uruhage just nabafanaga cyane n'abafana babo kandi kujya ahubwo niwe wasenye urukundo rwa Jenny na X oya kuko twamenyanye baratandukanye ntabwo twamenyanye kimufite hari abantu bashobora kureba bakabona ukundana na Jenny bagatekereza ko hari ibindi bintu runaka umukurikiranyeho urugero imitungo okay ntawabuza abantu kuvuga ikintu cya mbere buriya nuko ntabwo ari imitungo umuntu aba agendereye sibyo yaba ihari yaba idahari icyo ndeba njye ni urukundo kuko icya mbere ni cya mbere ni urukundo niko mbyumva kuko burya ntabwo navuga gute se ntabwo ari njye njyenyine wari uriho cyangwa se wari uhari ku buryo yarunyemerera urwo rukundo cyangwa nanjye namwemerera urwo rukundo twakomerera mu rukundo nta kindi kindi rero narebeyeho icyo narebeyeho nakivuze navuze ko ari sitori y'ubuzima bwe mbanza no kuvuga ko ari no mwiza nta kindi kindi nta kindi kuko yigeze no kugira agisida agira agisida bo sinzi na bivuge nabyo inzu y'igihe kibazo njye kumufasha kandi ntabwo umusada nta kibazo urumva turaziranye namujeho muzi wese ntabwo uri mubyanguririye cyangwa mvuga ati nzamumenya inyuma kujya nari muzi n'ubwiza ni mwiza yasi mbese ko ubungubu nkurugeraho none se niba koko waramukundiye ubwiza nk'ubu agize ikibazo nk'ejo akabyuka wenda n'urugero yahiye mu maso ubwo bivuze ko wahita umwanga oya ntabwo nahita umwanga burya ubwiza buri ukwinshi biri no kubiri wenda no kwenda nta busobanuye physically fit ye ni mwiza kuri njye ikindi imbere umuntu utagaragara ni mwiza ndavuga ubwo umutima ibintu nk'ibyo ngibyo kugira koroshya ibintu gukunda ibintu byose biba birimo indani ni byiza cyane rwose iyo bintu namukunze ni ukuvuga agize ikibazo ubwe nawe icyo kintu tugomba no kukivugaho ati se nk'ubu agize ikibazo ubwo cyangwa ubugingo bwe bukavaho byagenda gute
Я не знаю, Ntabyo biba? Abana barakubwira turi umusore ntabwo tumushaka kubera impamvu runaka wabyakira gute ikiriho cyo tubanze tuvuga ikintu kimwe nuko batabivuga ndaza kukubwira none banabivuze yego ubu ngubu ntibabivuga umwana ubivuga yego biba bitewe n'uburyo mwabanyemo akuzi imico yawe akavuga ati mama kubera imico yagiye abamo gutya ntitubishaka ibiki n'ibiki ariko bitewe n'indero bafite n'uburyo nabareze n'uburyo nabakwicara nkabaganiriza n'uburyo bamubonye nawe bakabona ko ari umugabo ushobora kubagirira akamaro utari ingegera ndahamya neza ko batabyanga baramutse babyanze rero wa mugani nk'uko yakubwiye abana bari mu gice kigize umuryango sibyo nta muntu wambuza gukunda Bertrand ariko ndabizi neza ko abana banjye batandukanye n'abandi bana abana banjye bararizwe bafite indero nabahaye burya ubana n'abana ukamenya imico yabo nanjye nzi ko batazabyemera naba naririnze kubijyamo ariko amahirwe 99.9% ni uko batabyanga biterwa n'uburyo muba mwarabanye n'uburyo bakuzi n'imyitwarire n'imico yabo uko bayibona iyo barebye bakabona ni n'umuntu utazagira icyo abamarira umwana akazavuga ati nabuze minerivare nabuze urukweto nabuze agashati biterwa no kuba bamubonye ntabwo bazabyanga rero umuntu yakumva uvuze gutyo agatatekereza ko ugiye guprofita uyu musore kujya akoresha imbaraga ziwe mu gutunga urugo rwawe ntabwo ariko biri uretse ko n'uwashaka kubifata gutyo nta bimubuzana na bimukuramo sibyo kubera ko ibyo aribyo byose ntaramubona ntanyumve nabi wenda ngo akeke ko nshatse kugira ikindi kintu mvuga nawe arabizi arabizi kuko yajya mbwira ati uri umugore wirwanyeho ataraza abana banjye ntibavuye mu ishuri barize ntibambaye ubusa ntibibye ntibacuramye umusatsi bari bariho hari n'abasore beza nawe arabibona akavuga ati warakoze ndabigukundira wareze abana bawe neza ubaha indero rero ntabwo babifata gutyo kuko icyo ushatse kuvuga yaba yarasanze abana banjye bari bariho kandi batariho nabi bivuze ngo ntabwo ngiye kumushaka kugira ngo afashe urugo rwanjye kuko nta cyari cyarabuze ku bana banjye ni urukundo rutumye mukunda ni urukundo rutumye tuzabana ntabwo ari impamvu yaranize ntabwo ari injiji afite ubwenge n'uwabifata ukundi ngo uriya mugore yamurushije ubwenge yize iyereka hariya urumva muri kaminuza yarayirangije n'ayicikirije bivuze ngo afite ubwenge bwose n'ibyo akora arabikoreshwa n'ubwenge bwe ntabwo abikoreshwa n'ubujiji nta nubwo abikoreshwa n'iyo miti kuko sinzi niba inabaho sinanayikoresha kimwe n'uko wabimubajije akakubwira ko niwe wanyaporocinze atarambona abona muri social media tutarahura amaso ku maso rero iyo miti sinari nyifite hariya muri social media ngo niwe nyiha kuri social media nakurikiwe n'abantu benshi cyane benshi na n'ubu bamwe bakiza ngo turagukunda ririje kuko babonaga ko bwa bujiji bashaka kuprofita bangire itorosho yabo ari nayo mpamvu ndi kumenyana kuri social media kugira ngo biyame bashyireho towa ko hari abari kuvuga ko ari wowe wamwiterete ababivuga se we atari ko abivuga uko ari wateretete ngo wamu ex wawe uko ari ngo wakunda gukunda abasore bakiri bato ngo uriya waramwiterete arakwanga ngo none ngo uyu nguyu nawe ngo waramupropoje amubwira ati koko waretse tukibana ko nabuze umugabo ari ibyo bavuga n'ibyo avuga igifite agaciro ni iki
Mbanza nsubize. Ufite agaciro n'ibyo avuga. Kureka mugasubiremo. Gasubiremo mbo. Ni njyewe wabyikoreye. Trust. Yes. Hari abantu bari kuvuga ngo ubu ngubu Jane wasanga ari gutwika. Niki abantu tubabwira? Tubabwira urukundo, intego y'urukundo rwanyu. Ndatwika se. Kugira ngo bigende biti. Nge ntabwo ntwika. Nanatwika nashaka ikindi ntwikiraho. Kuko ni byinshi umuntu yatwikiraho. Yego. Ntabwo ntwika. Kuko impamvu ntatwika bazayibona. Ese nibamara kuyibona ahubwo bakabona ko ntatwikaga bo bazafatwa nk'iki? Ntibazafatwa nk'injajwa. Bafite gahunda yo kubana mukasezerana mu mategeko ndetse no mu kiliziya. Ni ibyifuzo byacu, niyo gahunda Imana nibiteraho kashe tuzabikora kuko ishyigikira ibyo twifuza. Ndabizi abakunzi b'Urugendo TV abenshi bashobora kuba batekereje ko wenda ari bya bindi byateye by'agatwiko, ariko kuko niba ari mufite urukundo rufite intego zo kubana, mukubaka urugo, mukabana karamata, mukabyara abana, hari benshi badukurikiye bashobora kuzabatera inkunga. Ni ukuri pe, bazabibudukorere ahubwo badufashe kubyihutisha. Hari abazava ngo turimo turatwika turashaka amafaranga ngo ikindi bike. Umuntu uzumva ko yadushyigikira kuko ndabyibuka no kubwa X, niyo mpamvu mbwira uwo muntu ko ntatwika. Iyo nza ko umuntu utwika kubwa X barahari, barankurikira bazabona ikiganiro. Muzabikene muri comment. Abenshi ni n'abadiaspora baravuze bati mutegure idate y'ubukwe. Ibindi byose ntimugire icyo muzakenera, icyo mukeneye ni idate y'ubukwe muduha gusa. Byose tuzabyikorera. Iyo nza kuba ntwika twari no kubikora, tugahabwa iyo nkunga cyangwa se iyo ntwererano, bakabidukorera byarangira tukamera nka bya bindi tujya tubona biri hano hanze, bahita badivorce. Ariko wenda izo nkunga twazibonye, nizo mperano twazibonye. Twebwe rero ntabwo Jane na Bertrand aricyo kidubeshejeho hano, ntabwo turi gusabiriza, ntabwo turi gutwika ngo tufate iby'abandi bidafite umumaro. Burya kurya ikintu utakoreye ni bibi. Ntabwo ariyo gahunda yacu. Bo uzumva bishaka azadushyigikire, bizadufasha no kwihutisha igihe. Kuko twebwe uko twicara tukabipanga, twumva byibuze umwaka utaha kwabishyira mu bikorwa. Ariko burya nta wigira umuntu agirwa n'undi. Haramutse hagize uwumva yadushyigikira koko abyishimiye yabidukorera, noneho yarangiza akatubwira ati niba koko mudatwika nimuhite musohora itariki y'ubukwe cyangwa se mushaka ibimenyetso mudukorera bigaragaza ko ibyo bintu biririyo. Bazabishyire muri comment icyo twabereka cy'uko kidatwika atari babandi b'abanyeshyari b'abandi badafite icyo bishe n'icyo bakijije. Ndavuga b'abandi bandi ku comment bw'uburara bwo gusebanya bw'iki. Ndavuga abantu b'ababyeyi bakuru bafite ubwenge, abana b'abandi bafite ubwenge buke mu mutwe. Jenny, koko ndabizi ufite abantu benshi bagukunda, hari igihe bashobora kubifata bakabisanisha na biriya by'ubushize bikaba byakubera imbogamizi kuba wabona abantu bagufasha. Urabivugaho iki? Iby'ubushize bamenye ko bitaturutse kuri jyewe, ntabwo byaturutse kuri jye ngo mvuge ngo mbivuyemo kubwiza impamvu. Byaturutse kuri nyir'ubwite nari mfite, wari ufite utuntu n'utundi muri we, wari ufite utuntu tudasobanutse, adahagarara hamwe, atazi ibyo arimo ibyo ari byo. Rero ntibabisanishe nabyo, kandi ibyo nabyo byari ukuri. Twarakundanaga, si byo? Twarakundanaga, ariko gutandukana kwanjye nawe byaturutse ku myitwarire ye n'imico ye nasanze idahwitse. Rero ntabwo byari kuba byiza ko nemera ngo mbane nabo nawe kujya mushimisha abakunzi ejo noneho bababare biri dubure. Ntaho bihuriye. Bertrand mu gihe cyo guhera mu kwa 12 amezi 8 yego ntago aba ari make, ntabwo ari na menshi, ariko ibyo aribyo byose nabo niba banamubona bakumva n'uburyo avuga bazumva ko bitandukanye n'ibyashize, biratandukanye cyane. Ni iki uri bukore kugira abantu bakugarurire icyizere? Sinabwirwa n'iki ko bari baragitaye. Kereka menye weakness nari naragize imbere, niba iyo bambonyeho nibwo nabwa ngo iyi weakness niba narayigize aha ndaza guhindura ibi. Ariko njyewe muri jye numva ntacyo nishinja cy'ubushize, ntacyo nishinja, byavuye kuri mugenzi wanjye twari turi kumwe nawe. Tubare uyu musore Bertrand yari afite umukobwa bakundanaga, kuri uyu munsi umukobwa araje arakubwira ati koko
wambabariye ko mukunda nawe yankundaga no gose wenda wamunjyanye ukamureka basakangarukira wabigenze ute za umva no kuri kwimana ahubwo niba nahari asubiza amerwe mwisaho kuri Jane Show na somye comment ijya kuvuga gutyo yego ngo nuwanje ngo niba mushaka ngo mbwire ngo muguhe bibikire bike ibyo niba abandi batishimiye urukundo rwacu bashaka kugira ngo mbese hajemo gufuha cyangwa se badugonganishe ibyo aramutse aje namubwira n'ubugwa neza yego yabaje neza yabaje nabi namubwira n'isuti yanjye disije cyawe waragikoresheje kirarangira ubu rero ndi mu gihe cyanjye kura ya maso subiza amerwe mwisaho niba nahari mubwiriye ubu byararangiye yamaze guhitamo umweto yabonye yayo wambaye ya ndirimbo ubu yahita yakuraho umukumva nasigiye ni ubundi ufite imyaka ingahe hari ubundi imyaka urayishaka iki imyaka wembaze urukundo rwanjye na Bertera imyaka ni iyi reka imyaka tuyireke muritegura ko na Bertera muramutse mubanye mwabyara abana bangahe imana ni ijya n'abana kuko hari uwashakanye n'undi bafite imyaka 15 20 batabyaye mfite amahirwe ko nabyaye ndacyabyara rwose ndimo nanabibwira abakunzi banjye wenda babigiraho impungenge ndacyabyara umubare w'abana sinawo perezida ngo mvuge ngo n'uyu ariwo nkurikije imiterere y'umubiri n'abana batatu nababyara gusa Imana ingiriye neza nabyara nka kabiri ikamadabu impanga abakunzi b'urugendo bakaza kumemba nzabyara ariko bahumure ndacyabyara bakaza kubakanda ariko ndacyabyara ese itariki y'ubukwe ni ryari bazimutware niwe uzayipanga bo itariki y'ubukwe just twebwe turimo guteganya mu mwaka uzaza kuko ni ibintu bisaba gutegura ya nanjye nta kazi gahoraho ngira ngo nibiraka ntera bya hato na hato ntabwo buraboneka neza ariko turabipanga muri uyu mwaka ariko just niyo mpamvu nyine twabipanze muri uyu mwaka kubera wenda ikibazo nyine cy'ubwo bushobozi buke bugihari ariko Imana izabigenza neza bizabikora ese wundi Bertra usanzwe wize iki njye nize finance nize iyerika ya iyerika nize finance ufitemo A0 A0 hari nk'ubwo nk'umukunzi w'urugendo TV ushobora kudukurikira agatavuga turi amusore se ugiye kubana na Jane ko mfite akazi wakamuhereza byose birashoboka namushimira nicyo kintu nakora kandi byanshimisha cyane nanjye kuko urumva niba umuntu aba akwifuriza icyiza ngo ugere ku kindi nawe nta kuntu utamushimira Jane umwaka utaha urarongorwa byambera nanjye ukambara ikanzu se unitambera koko yambera waririmbihe indirimbo indirimbo naririmba wanyeretse urukundo rurambuye n'ukuri naranyuzwe pe nubwo ntacyo navuze ibanga n'iry'ababiri ndariraho urukundo nirwongere naruhari igicumbi mu muti mu gukunda nta kizaruhungabanya umwenda gukunda kandi ntabwo nzaguhemukira sibyo gatuza hari umuntu aba yibutse ibyo yanyuzemo ni icyo wibutse kugira ngo urire ariza byanyanje byanganga sibyo ntekereje ko nari nkeneye umuntu nkunda by'ukuri nkaba Imana yaramumpaye
Mana yarakoze. Rwose rwose. Urabona ko ari zima. Eyi ni musuri, ni musuri uzamutse. Ya murenze. Utari kumuhanagura se. Namuhanaguye. Namuhanaguye kandi. Kandi byambabaje. Sibyo. Umuro. Ibyambabaje kuba warize nyine. Ntabwo mbabaye. Ntabwo ndize ko mbabaye ko mbese nibutse ukuntu yankunze mva. Njyeyo nishimye ndarira niyo mbabaye ndarira. Rero ariko ntabwo mbabaye. Kandi se sumviye indirimbo ngo wanyeretse urukundo rurambuye naranyuzwe. Nyubwa kwanjye rero mbabarira abakunzi b'urugendo TV ntabwo ndize mbabaye. Niba wishimye ubwo natwe abakunzi bacu barishimye. Subize ko bagukunda. Barankunda cyane ndabibuze. Jenny, nk'ubu ngubu urumva yarambwiye ngo muzakora ubukwe umwaka utaha ariko nta bushobozi afite. Ubu se urabyakira gute kuko twari tuzi ko wenda wamukunze kubera afite ubushobozi runaka ubona hari ahazagukore n'ahazakugeza. Cyangwa wowe utari ko wavuga ati ngiye gukoreka mbukore n'ubundi kugira ngo umusore wanjye mutsinde. Burya kwirarira ntabwo ari byiza. Icyo dufite ni ikintu gikomeye. Kuba dufite urukundo n'ubumwe no kwizerana no kubahana dufite ubutsinzi. Kuba byaba umwaka utaha nabwo tuzabishimira Imana. Ibyo warumbajije byo kongera nabyikorera. Nta bushobozi mfite, ntabwo nirarira ngo mvuge ngo mfite iki, nta kazi gafatika mfite uretse ko ari aka YouTube nashyizeho. YouTube ni ikintu ushobora kuzaboneraho amaronko bitewe n'abakunzi bakugana na subscribe na share na comment na views ubona. Mboneyeho no gushimira abakunzi b'urugendo baba bampa ubwo bufasha nabo ni inkunga baba baneye. Ntabwo rero YouTube mfite iragera naho ishobora no kuzamara n'imyaka ibiri itaratangira kumpa umusaruro cyane ko nyikoreraho gake gashoboka kubera nta kamera nkodesha kamera ejo bundi ubushobozi wenda ntabwo bwabonetse gutyo. Ntabwo rero ngiye navuga ngo nzabikora nawe ntazabikora kuko urumva nta kazi afite n'ibiraka ariko Imana ifite irashoboye ifite inzira nyinshi ikoresha. Ariko ikintu cya mbere buriya ni abantu kuko ibintu byacu biri mu bantu. Yego. Hari nk'ubwo nk'umuntu ashobora kuvuga ngo yari azi ko bino wenda ari bya bindi byo gutwika akaba ati ngewe reka ngire gutya ubukwe mbwisharizeho. Ni ukuri ko Imana azabikore hanyuma arebe ko ikintu cya mbere kizabaho. Burya umuntu utwika ntajya mu murenge, ntabwo ajya gukinisha idarapo ry'igihugu ngo uvuge ngo ndagiye ndimo ndatwika. Biriya abantu bakumanika uretse ko ntawe bamanika, mbese nshatse kuvuga ko baguha igihano kiremereye. Uzadufasha wese ikimenyetso cya mbere tuzamuha ni uko tuzajya mu murenge bikagaragara. Kuko abenshi bajya mu rusengero umurenge utagiye nayize nakaguha se n'akaboko sikakamanika uzayamanike pe niko. Bofu wanjye Bertrand, urumva ubushobozi bubonetse umuntu akavuga ati mugende mujye gusezerana ngewe mbyishyizeho wahita ugenda n'ubu? Just cya mbere ni abantu bamugana nk'uko bivuze. Burya ubushake bwe burahari n'urukundo rurahari. Cya mbere ni abantu n'isaha twabikora. Mva ni ukuri Imana izabafasha. Ngiye kubasengera kandi Imana yanjye ndabizi ko ijya inyumva. Ndabasengera Imana ibahe abantu kuko nimubona abantu muzabona n'ibintu. Bitaba byoroshye gufata umwanzuro mu gihe kingana gutyo mumenyanye mugahita muvuga ati mugiye guhita mubana, murumva bizaborohera? Bizatworohera kuko nabikubwiye ahari urukundo ibintu byose birashoboka. Burya aho byakomera kereka ushaka ibya mirenge ugashaka kwipasa muremure. Nzashaka ariko nashyize inzu hariya y'igitangaza cyangwa se mfite ibi mfite ibi. Oya, burya umuntu mukundana kuko ndabyibuka njyewe ngishaka umugabo wa mbere nasanze nta n'agatabureti kari mu nzu, nta materiyali, nta sahani, nta mbabura. Kandi naragiye nyine nubwo nagiye mpunga. Ariko ubu uko ubuzima bwaba bumeze kose twabufonda hari urukundo Imana ikazabiduha.
kandi na itana biduha ibintu ikagumisha urukundo rwacu rukarama tukabana mu mahoro umwe akamara n'undi mubabaro ibyo birahagije hari abantu benshi badukurikiye bashobora kwifuza kuzabavugisha mu buryo umwe cyangwa ubundi mwatanga nimero yanyu ya telefone nimero twayitanga ngira ngo ubonye umwe ububonye undi iranahari kuri channel yacu ya Jenny Show twatanga 07/8/68/5/72 iyo igihe kimwe niwe uyitaba cyangwa nanjye nkayitaba nta kibazo yirahagije umva murakoze cyane murakoze nawe murakoze